ngo ibyaha by'uyu murwa witwa Babuloni ngo byararundanyijwe birarundanywa ngo nuko birazamuka ngo none byageze hehe mu ijuru. Ngo byararundanyijwe ngo none byageze mu ijuru. Ngo none Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Ndimo manurira uyu murwa witwa Babuloni, uyu murwa wamenyereye gukora ibyaha, uyu murwa wamenyereye n'ubundi gusinda, uyu murwa wamenyereye kuriganya iby'abantu ngo w'umunyembaraga. Ngo kandi ngo nubwo ngo udabagira, ngo nubwo wishima ngo ukadabagira, ngo mbese ngo ukumva yuko nta kibazo ufite, ariko ngo umva ngo ibyago byawo byose bizaza ku munsi umwe, urupfu n'umuborogo n'inzara ngo no gutwikwa. Urupfu icyo ni icyago kimwe, umuborogo, inzara no gutwikwa ngo bizazira icyarimwe. Ni umurwa w'i Babuloni. Uyu murwa w'i Babuloni wanze kwihana, waburiwe kenshi wanga kuva mu byaha, wabwiwe kenshi wanga kwihana. Iyo bakubwije ukuri ubagendaho, iyo bakubwije ukuri ubakandamiza n'ubundi kubera icyuri cyo. Ariko umwami Imana iguciriyeho iteka ni umwami w'umunyembaraga, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana iteye ubwoba. Ntizita ku cyubahiro cyawe, ntizita ku mafaranga utunze, ntizita ku mashuri wize, ntabwo izita ahantu utuye, ntizita ku nzu utahamo, ntabwo yewe umaze kuriganya ibya mwene so ntabwo wigeze wumva ugize n'isoni ngo uvuge ngo ibi bintu bya mwene data y'amafaranga muriganyije, iyi sambu muriganyije, iyi nzu muriganyije, iki kibanza muriganyije, iyi modoka muriganyije, mbese Imana iri kumbona ite? Ngo nta soni bagize, ngo habe no guhonga mu maso. Noneho ijambo rikomeye cyane ngo nicyo gituma bazagwa mu bagwa, ngo umunsi Imana izabahagurukira ngo n'ubundi ngo bazahinduka imirara. Yewe we unteye agahinda, yewe mwene data unteye agahinda. Buriya njyewe ndimo mbona inkota y'Uwiteka ivuye mu rwubati rwayo. Iyi nkota y'Uwiteka nta hantu uzayihungira, izagusogota, izaguhitana, izagukumbanya uwo waba uri we wese, kubera yuko Uwiteka yibasiye uyu mudugudu, yibasiye uyu murwa witwa Babuloni wamenyereye gukora ibyaha, wamenyereye gufata ibizira ukabizirura ukabyita ibyera. Njyewe ndababwiza ukuri, njyewe nabwiye abantu ndabango aho kugira ngo ubwire umuntu ngo nishishishishi, oya komeretsa umuntu mubwiza ukuri, umubwire ati niba utihanyura apfuye. Biruta kumubwira ngo ni amahoro kandi ni amahoro. Uwiteka Imana ntazahora ruhanya n'abana b'abantu. No mu gihe cyo kubwa Nowa Imana yagiye ivugana n'abantu ikabihanangiriza kureka ibyaha, ikabihanangiriza kuva mu ngeso mbi, ahubwo barangiza bakabona yuko Nowa ari umusazi, bakabona yuko Nowa nta bwenge agira. Buriya na n'ubu hari abantu batureba bakabona nta bwenge tugira. Urareba ukabona Vedaste nta bwenge ngira, nta bwenge ngira, nasoma Bibiliya nkamenya kwisobanura, nta bwenge ngira. Sefu nirambwira ngo none ngo ko ibindi bije noneho muzatakira nde? Aka kantu ndagasubiramo. Imana yambwiye ngo ibya mbere byaraje, mutakira Imana irabumva, muhiga n'imihigo irabumva, ariko Imana imaze kubumva, imaze kubaha agahenze, yemwe mumaze kubona amafaranga, mumaze kuba mu mazu meza. Nyamara Bibiliya ivuga ngo nimumara kubaka amazu meza mukayabamo, mukabona inka zanyu zigwiriye mu bikuyu. Yambwiye ngo mbabwire ibya mbere byaratambutse, mwarayitakiye. Utaratakiye Imana ubu butumwa ntago bumureba, ariko niba uzi ko watakiye Imana kandi wambaza utariko ibyatambutse n'ibiki, n'ibyatambutse mu rugo rwawe ugatakira Imana urabizi. Reka dusenga Imana. Nawe ukimara kumva ubu butumwa utakire Yesu. Mana turi imbere yawe, ubu ni bwa butumwa wamaye gutambuka.
twongeye kubaramutsa bene data aho muherereye hose, Imana ibaha umugisha. Uyu murwa witwa Babuloni wamenyereye kwica, wamenyereye kuroga, wamenyereye gusinda. Uyu murwa witwa Babuloni, yewe Babuloni we, umva, wumve, yewe Babuloni, yewe Babuloni, yewe Babuloni. Turasomye ijambo ritubwiye ngo numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuwusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo. Babuloni, ibyago byawe biraje. Yewe muntu uri kwifatanya n'uyu murwa witwa Babuloni, waramenye Imana ukifatanya n'uyu murwa witwa Babuloni, ibyago byawe biraje. Babuloni, byago bya Babuloni biraje, kandi nabifatanyije n'uyu murwa witwa Babuloni bagiye kubona kuri ibyo byago. Umva umurongo wa 5 ngo kuko ibyaha byabo byarundanyijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwabo. Ngo ibyaha by'uyu murwa witwa Babuloni ngo byararundanyijwe, birarundanywa ngo nuko birazamuka, ngo none byageze hehe? Mu ijuru. Ngo byararundanyijwe, ngo none byageze mu ijuru, ngo none Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Ndimo manurira uyu murwa witwa Babuloni, uyu murwa wamenyereye gukora ibyaha, uyu murwa wamenyereye n'ubundi gusinda, uyu murwa wamenyereye kuriganya iby'abantu, uyu murwa witwa Babuloni. Umurongo wa 5 watubwiye ngo ibyaha byabo byararundanyijwe, ngo nuko bigera mu ijuru, ngo none Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Imaze kwibuka gukiranirwa k'uwo murwa witwa Babuloni, umva icyo Imana igiye gukora. Hano ku murongo waho wa 6 haranditswe ngo muwiture ibihwanye n'ibyo wabagiriye, kandi muwusagirizeho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze. Mu gikombe wafunguriragamo mufunguriremo kabiri. 7 nk'uko wihimbazaga ukidamararira ukishima ibyishimo bibi, muba ariko muwuha kubabazwa agashinyaguro no kuboroga, kuko wibwira guti nicara ndi umugabekazi sindi umupfakazi, nicyo gituma nta gahinda nzagira na hato. 8 kubw'ibyo ibyago byawo byose bizaza ku munsi umwe, urupfu, umuborogo, inzara, kandi uzatwikwa ukongoke, kuko umwami Imana iwuciriyeho iteka ari iy'imbaraga. Umurongo w'9 kandi abami bo mu isi basambanaga nawo bakadabagirana nawo bazawuririra bawuborogere, ubwo bazabona umwotsi wo gutwikwa kwawo, bahagaritswe kure no gutinya kubabazwa kwawo, bati nishyano wa mudugudu munini we, wa mudugudu munini we, yewe Babuloni, wa mudugudu ukomeye we, ubonye ishyano, kuko mu isaha imwe iteka uciriweho rigusohoyeho. Imana idufashe cyane. Uyu mudugudu munini cyane, uyu mudugudu wamenyereye ibyaha, uyu mudugudu usambana n'abami, abami n'abakomeye, uyu mudugudu yewe ngo umwami Imana iwuciriyeho iteka, ngo ni umwami Imana ngo w'umunyembaraga, ngo kandi ngo nubwo ngo udabagira, ngo nubwo wishima ngo ukadabagira, ngo mbese ngo ukumva yuko nta kibazo ufite, ariko ngo umva ngo ibyago byawo byose bizaza ku munsi umwe, urupfu n'umuborogo n'inzara, ngo no gutwikwa. Urupfu icyo ni icyago kimwe, umuborogo, inzara no gutwikwa, ngo bizazira icyarimwe. Yewe Babuloni we, unteye agahinda. Yewe Babuloni, unteye agahinda. Yewe Babuloni, unteye agahinda, kubera yuko
umwami Imana iguciriyeho iteka ni umwami w'umunyembaraga. Yewe ari umwana w'umuntu yavuga ngo ngiye kuguciraho iteka, wenda nibishoboke, ariko ngo Imana iguciriyeho iteka ni Imana y'inyembaraga. Ngo mu mwanya mutoya, ngo mu mwanya muto cyane, ngo iteka ryawe n'ubundi rizaba ryamaze kugusohoraho. Imana igufashe. Urupfu, umuborogo, inzara no gutwikwa biziye icyarimwe. Imana igenderere umutima wawe. Ariko uyu murwa ndi guhanurira ni umurwa w'i Babuloni. Uyu murwa w'i Babuloni wanze kwihana, waburiwe kenshi wanga kuva mu byaha, wabwiwe kenshi wanga kwihana. Iyo bakubwije ukuri ubagendaho, iyo bakubwije ukuri ubakandamiza n'ubundi kubera icyuri cyo. Ariko umwami Imana iguciriyeho iteka ni umwami w'umunyembaraga, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana iteye ubwo. Ntizita ku cyubahiro cyawe, ntizita ku mafaranga utunze, ntizita ku mashuri wize, ntabwo izita ahantu utuye, ntizita ku nzu utahamo, ntabwo izita ku modoka nziza ugendamo, ntabwo izita ku muryango uvukamo. Umwami Imana iguciriyeho iteka ni umwami Imana w'umunyembaraga, ni Imana iteye ubwoba, ntiyita ku cyubahiro cy'umuntu uwo yaba ari we wese. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya hari icyo ukwiriye gukora. Bantu bajya bavuga batariko yemwe bakozi b'Imana, yemwe muduhanurira ibintu bikomeye cyane, none se duhanura amahoro kandi nta mahoro. Nta mahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga. Twagiye igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cyaho cya 8. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cy'8 umurongo wa 11 haratubwiye ngo uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru, baravuga bati nta mahoro nta mahoro, ariko rero nta mahoro ariho. Niba Bibiliya ubwayo iri kuvuga ngo nta mahoro ariho, iyi Bibiliya mureba iyi ni akanwa k'Uwiteka Imana. Akanwa k'Uwiteka karimo karavuga ngo uruguma rw'abantu banjye bagiye barwomora baruca hejuru, bakavuga ngo nta mahoro, bakabwira inkozi z'ibibi ngo nta mahoro, bakabwira abajura ngo nta mahoro, bakabwira abicanyi ngo nta mahoro, bakabwira n'ubundi abicanyi ngo muzamererwa neza. Ariko njyewe nzanye ubuhanuzi buri kuvuguruza ubuhanuzi bw'aba bantu babiringije amahoro. Bibiliya iratubwiye ngo nta mahoro ariho. Yewe nubwo bakubwiye ngo nta mahoro, nta mahoro ariho, ni ku Uwiteka Imana avugana nawe. Umva icyo ijambo ry'Imana ritubwiye ku murongo ukurikiyeho ngo mbese hari isoni bagize bamaze gukora ibisira? Oya, ntabwo bakozwe n'isoni, habe no guhonga mu maso, nicyo gituma bazagwa mu bagwa. Igihe nzabahagurukira nzabagira imirara, ni ku Uwiteka avuga. Yewe umaze gukora ibyaha ntiwagize isoni ngo mu maso hawe habe no guhonga ngo uvuge utariko se ibi bintu nkoze Imana yo mu ijuru imbonye ite? Yewe we umaze gukura mwinda, umaze kuvana mwinda, nta nubwo mu maso hawe ntiwigeze uhonga ngo uvuge ngo mbese imbere y'Imana aya maraso nzahinguka imbere y'Imana ameze gute? Ese Imana iri kumbona ite? Yewe umaze kuriganya ibya mwene so, ntabwo wigeze wumva ugize n'isoni ngo uvuge ngo ibi bintu bya mwene data, y'amafaranga muriganyije, iyi sambu muriganyije, iyi nzu muriganyije, iki kibanza muriganyije, iyi modoka muriganyije, mbese Imana iri kumbona ite? Ngo nta soni bagize, ngo habe no guhonga mu maso. Noneho ijambo rikomeye cyane ngo nicyo gituma bazagwa mu bagwa, ngo umunsi Imana izabahagurukira ngo n'ubundi ngo bazahinduka imirara. Yewe we unteye agahinda, yewe mwene data unteye agahinda. Buriya njyewe ndimo mbona inkota y'Uwiteka ivuye mu rwubati rwayo. Iyi nkota y'Uwiteka nta hantu uzayihungira. Yewe ndagira ngo nkubwire ngo nushake uzagende ujye mu buvumo,
aho ngaho inkota y'Uwiteka izagusanga. Nushaka uzagende icyari cyawe ucyarike hagati y'inyenyeri, aho ngaho Uwiteka azahagusanga, nta hantu uzamuhungira. Ndagira ngo nkubwire ngo nushake uzagende ufate icyogajuru ujye ku kwezi, inkota y'Uwiteka izagusangayo, izagusogota, izaguhitana, izagukumbanya uwo waba uri we wese, kubera yuko Uwiteka yibasiye uyu mudugudu, yibasiye uyu murwa witwa Babuloni, wamenyereye gukora ibyaha, wamenyereye gufata ibizira ukabizirura ukabyita ibyera. Njyewe ndababwiza ukuri, njyewe nabwiye abantu ndabango, aho kugira ngo ubwire umuntu ngo nishishishishi, oya, komeretsa umuntu, mubwiza ukuri, umubwire ati niba utihanye urapfuye. Biruta kumubwira ngo ni amahoro kandi ni amahoro. Niko bimeze. Komeretsa umuntu umubwiza ukuri, biruta kumwizeza amahoro y'ibinyoma, umwizeza ibyiza kandi nabyo. Iyo dusomye ijambo ry'Imana tukagera mu rwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike, n'urwandiko rwa 2 ibice 2:10, haratubwira ngo nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye ngo kugira ngo bizere ibinyoma, kandi ngo nibamara kwizera ibinyoma ngo bacirweho iteka, ngo kubera yuko batemeye kumvira ukuri. Yewe muntu ushaka umugisha w'Imana, ihana ibyaha. Haleluya, ihana ibyaha. Muririmbyi yararimbye ngo nushaka ko tujyanayo, nushaka ko tujyanayo, ihane mwemerera gukiza ubu, ihane kandi uwo mutwaro wikoreye, mwemerera ugutururuhuke, ngo tuzabane mw'ijuru. Ihane kandi uwo mutwaro wikoreye, mwemera ugutururuhuke, ngo tuzabane mw'ijuru. Ihane. Amen. Haleluya. Amen. Niba ushaka yuko tubana mw'ijuru, ihane. Intego ni ukwihana. Niba ushaka umugisha w'Imana, intego ni ukwihana. Niba ushaka kubona ibyiza biva ku Mana, intego ni ukwihana. Ibitari ibyo ngibyo nkarabiye imbere yawe, mereza ayo mazi. Ibitari ibyo ngibyo, ibitari ibyo shyira hano imbere ya kamera. Ibitari ibyo ngibyo nkarabiye imbere yawe, nkarabiye imbere yawe, ongera nkarabiye imbere yawe. Uyu murwa witwa Babuloni, iteka ryawe rimaze gucirwa, byarangiye. Ndakarabye. Nta kimana itakoze. Twarabahanuriye mu dutera amabuye, twababwije ukuri mubona turi abanzi bacu, twarababwiye mubona yuko hari ibindi turangamiye, ariko Uwiteka Imana yambwiye ngo nkarabira imbere yanyu. Uwiteka Imana ntazahora ruhanya n'abana b'abantu. No mu gihe cyo kubwa Nowa, Imana yagiye ivugana n'abantu, ikabihanangiriza kureka ibyaha, ikabihanangiriza kuva mu ngeso mbi, ahubwo barangiza bakabona yuko Nowa ari umusazi, bakabona yuko Nowa nta bwenge agira. Buriya na n'ubu hari abantu batureba bakabona nta bwenge tugira. Urareba ukabona Vedaste nta bwenge ngira. Nta bwenge ngira, nasoma Bibiliya nkamenya kuyisobanura. Nta bwenge ngira. Sefre, nta bwenge ngira. Njyewe nabasha kwambara umwambaro nkamenya kumesa neza. Nta bwenge ngira. Nabasha kuza imbere ya kamera nkicara nkavuga ibi byose. Dufite ubwenge, nubwo imbere yanyu tugaragara nkaho nta bwenge dufite. Mutubona nk'abatagira ubwenge, ariko turi abanyabwenge, kuko Yesu yaravuze ngo ibyo mu mwuka byahishwe b'abantu b'abanyabwenge bihishurirwa abaswa. Ariko yewe Babuloni, uciriweho iteka kuko wanze kwihana. Yewe Babuloni we, uciriweho iteka kuko wanze kwihana. Icyajya kukubera cyiza
nuko akwemera ukihana. Abantu benshi barababwira bati iraje ibigenze neza, iguhaye visa ugiye muri Amerika, iguhaye visa ugiye mu Burayi, iguhaye kurira indege. Ibyo biramaze. Nushake urira indege gatatu mu kwezi. Kurira indege se inkota y'Uwiteka. Imana yambwiye ngo nujya no muri Amerika, inkota y'Uwiteka izagusangayo. Imana yambwiye ngo nkubwire ngo nujya ni Burayi, inkota y'Uwiteka izagusangayo. Imana yambwiye ngo nkubwire ngo nujya no mu mwobo, Imana yambwiye ngo inkota y'Uwiteka izagusangayo. Imana yambwiye ngo nucukura n'indake ukajya mu ndake mu hasi, inkota y'Uwiteka izagusangayo. Kubera yuko Imana yambwiye ngo abantu baradamaraye, abantu bararenzwe, bamaze kurengwa barasinda, bamaze gusinda basinda amahoro, bibagirwa iby'Imana yakoze, bibagirwa igihe batakiraga Imana, batakiraga Imana bakayitakira bari mu kaga, bakayitakira bari mu mubaba. Imana irambwira ngo babwire ngo ibya mbere byaratambutse, mwaratatse, Imana ibagirira imbabazi. Imana irambwira ngo none ngo ko ibindi bije, noneho muzatakira nde? Aka kantu ndagasubiramo. Imana yambwiye ngo ibya mbere byaraje, mutakira, Imana irabumva, muhiga n'imihigo irabumva, ariko Imana imaze kubumva, imaze kubaha agahenze, yemwe mumaze kubona amafaranga, mumaze kuba mu mazu meza. Nyamara Bibiliya ivuga ngo nimumara kubaka amazu meza mukayabamo, mukabona inka zanyu zigwiriye mu bikuyu, mu mafamu, mukabona n'ubundi mugwije amafaranga ku makonte, yemwe mukabona muri kurya, nimuzirinde mwe kwibagirwa cya gihe Imana ijya kumuba ubutumwa. Imana ijya kumuba ubutumwa, yanzaniye filime ndyamye iri joro mu gihe cy'intambara. Hari ahantu twari turi n'ubundi, noneho tukajya tujya kuryama ahantu mu nsina, tukihisha mu rutoki, noneho tukagenda muri rwa rutoki tukaryamamo, amasasu akajya aca hejuru tuyabona yaka ari kwaka. Nuko nyine icyo gihe turiheba cyane, tubona yuko bidukomereye. Imana irongera izana ya filime, n'ukuntu turyamye muri izo sina. Ndabyibuka n'ukuntu umuntu umwe yigeze tujya kwihisha, umuntu umwe arwaye inkorora, yemwe akagera akorora, aho kugira ngo duhangayikishwe n'ibindi tukavuga ngo uyu muntu uri gukorora ni uratuzanira ibibazo. Imana irongera irahasubiza ndi mwiyerekwa, mbona ukuntu turyamye, ya filime iragaruka, na ya masasa ari kuduca hejuru, n'abantu ukuntu bagiye bicwa tubibona. Nuko ngiye kubona mbona za sina twari twihishemo, mbona zabaye ubutayu, nta sina ikiriho. Numva ijwi rimbwira ngo genda utangariza abantu, babwire ngo noneho ko ibya mbere byatambutse, mugatakira, Imana ikabumva, ibya kabiri ko bigiye kugaruka, muzatakira nde? Ndagira ngo mbabwire ngo yewe murwa w'i Babuloni we, ni wowe ubwirwa. Umva ijambo ry'Uwiteka uko riri kutubwira. Ijambo ry'Uwiteka muri iki gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cyaho ni icya 15, umurongo wa mbere n'umurongo wa 4. Haranditswe ngo, umutwe w'amagambo uri kutubwira ngo Abayuda bahanurirwa ibyago. Abayuda bahanurirwa iki? Ibyago. Maze Uwiteka arambwira ati, nubwo Mose na Samweli bamagarara imbere, umutima wanjye ntabwo nawerekeza kuri aba bantu. Ubankure mu maso bagende, niba kubaza bati tujye he, ngo uzababwire ngo abakwiriye gupfa bapfe, abicwa n'inkota bicwa n'inkota, abicwa n'inzara mwicwa n'inzara, abicwa n'icyorezo mwicwa n'icyorezo, abateraganwa hirya no hino mu bihugu muteraganwe. Kubera iki? Kubera yuko mwasuzuguye Imana, mukirengagiza iby'Imana yakoze, mwarangiza yemwe mwarangiza mukagerekaho icyaha gikomeye cyane cyo gutuka umwuka wera. Yesu yaravuze ngo umuntu utuka umwuka wera ntazababarirwa. Magingo aya
abantu baragenekereza bati twebwe turakunda Imana, turagendana n'Imana, ariko Imana izi ibyo mwibwira, izi nibyo mugambiriye mu mitima yanyu, izi yuko nubundi umugambi wanyu atari mwiza, izi yuko nubundi ibyo mwibwira ari ukurwanya intore z'Imana. Niyo mpamvu Imana ntizihanganira inkozi z'ibibi. Yambwiye ngo mbabwire, ibya mbere byaratambutse, mwarayitakiye. Utaratakiye Imana ubu butumwa ntago bumureba, ariko niba uzi ko watakiye Imana kandi wambaza utari ko ibyatambutse n'ibiki, n'ibyatambutse mu rugo rwawe ugatakira Imana, urabizi urabizi uri gutaka ngo Mana we nimbona nyize covid, urabizi uri gutaka ati Mana we nimbona nubundi ubu burwayi bukize, urabizi uri gutaka cyagihe nubundi abarozi barakuroza, urabizi uri gutaka cyagihe uri muri cya gihugu amasasu ari kuguca hejuru, urabizi uri gutaka uvuga uti Mana nimbona ngize agahenge ko kongera kubona nubundi ndyamye nkasinzira, Mana nzagushima. None kuryama ugasinzira, yewe ukaryama muri matera nziza cyane Rwanda fomu nziza ihenze, yewe ukishyiraho amashuka meza akomeye cyane, ukarara wumva ubushyuhe bwo muri iryo shuka, icyo wituye Imana ni igiki? Uretse gusambana, uretse kugambana no kwica no gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Inkota y'Uwiteka ivuye mu rwubati rwayo. Yewe Babuloni iteka uciriweho mu isaha imwe gusa, ibyawe birarangiye, ibyawe birarangiye. Yewe namwe mwamenyereye kudutuka, ndagira ngo nguhanurire, mwamenyereye kudutuka, mukadutuka muri komenti, mukadutuka nubundi mu magambo mwandika. Inkota y'Uwiteka iguhereyeho, kuko ukimara kumva ubutumwa bwiza, aho kugira ngo wihane uce bugufi uvuga uti Mana ndi umunyabyaha, umbabarira ibyaha byanjye, uzandinde uburakari bwawe bwere kuzangeraho, ahubwo ugahangara ukajya gutukana muri komenti. Inkota y'Uwiteka nuyikira, uzamenya yuko tutatumwe n'Imana. Turabizi neza hari abantu bitumwe muri uyu murimo w'Imana, baravuga ngo iravuze kandi itavuze, ariko abo ngabo nabo bagushije ishyamba. Ariko niba njyewe Vedaste naratumwe n'Imana, nutihana ibitutsi watutse abakozi b'Imana, nawe mu bantu bagiye guhura n'umujinya w'Imana, mu bantu bagiye guhura n'inkota y'Imana, mu bantu bagiye guhura n'uburakari bw'Imana, nkarabiye imbere yawe, nawe ntabwo uzarokoka kandi n'ubugingo bwawe burarimbutse. Twagiye Yeremiya igice cya 16, turi muri iki gitabo. Umutwe w'aya magambo uri kutubwira ngo ibyago bizaza, ibyago bizaza, amahoro n'umunezero bishire. Ibyago bizaza, ibyago bigiye kuza, amahoro n'umunezero bigira ute? Bishire. Mwibuke yuko dusomye ngo niba kubaza bati turajya hehe, mwumve neza icyo Uwiteka Imana ari kuvuga muri uyu mwanya. Ngo niba kubaza bati tujye hehe, nawe uzababwira uti uko niko Uwiteka avuze. Ngo ntabwo ari Vedaste, yewe mwene data, ntabwo ari Vedaste ubivuze. Uko niko Uwiteka avuze ngo abakwiriye gupfa bapfe, n'abakwiriye inkota barimbuzwa inkota, kandi abakwiriye inzara bicwe n'inzara, n'abakwiriye kujyanwaho imbohe bagendeho imbohe. None 16 umutwe uratubwiye ngo ibyago bizaza, amahoro n'umunezero bigira ute? Bishire. Ijambo ry'Uwiteka ryanjeho riti ahangaha ntuzahashakira umugore, kandi ntuzabyarira abahungu n'abakobwa, kuko Uwiteka ariko avuga ku bahungu no ku bakobwa bahavukiye, no kuri ba nyina bababyaye, no kuri base bababyariye muri iki gihugu, ati bazapfa urupfu n'agashinyaguro, ntibazaririrwa kandi ntibazahambwa, bazarambarara hasi nk'amase, kandi bazarimbuzwa inkota
n'inzara n'intumbi zabo zizaba inyama z'ibisiga byo mu kirere n'iz'inyamaswa zo mu ishyamba. Imana yo mu ijuru idufashe. Yaba ari ngewe ubivuze mwavuga muti hey, n'Uwiteka ubivuze. Uwiteka aratubwiye ngo bazapfa urupfu n'agashinyaguro, ngo ntibazaririrwa kandi ntibazahambwa, bazarambarara hasi nk'amase kandi bazarimbuzwa inkota n'inzara, kandi intumbi zabo zizaba inyama z'ibisiga byo mu kirere n'iz'inyamaswa zo mu ishyamba. Ariko yewe nshuti yanjye, yewe wowe utuye, wowe uri Babuloni, uyu munsi Imana yabaye ubuhanuzi bw'umurwa w'i Babuloni. Yewe Babuloni we, yewe Babuloni we, ese umwanzuro ufashe n'uwuhe? Umwanzuro ufashe n'uwuhe? Ndumva hari indirimbo, sinjya menya kuririmba, nta mpano yo kuririmba afite, ariko iyi ndirimbo yewe uyumve neza. Numara kuyumva ufata umwanzuro wo kuvuga ngo n'ubundi ibyo ndimo mbivuyemo, ibyo ndimo mbivuyemo, kuko nutabivamo n'ubundi Imana iraje, kandi ubwo Imana ije nababwiye ngo nta hantu uzahungira, nta hantu uzabona ho kwihisha. Icyakora ubuhungiro bufitwe na Yesu wenyine. Imana yo mu ijuru nitugirire neza. Uyu mwanya iyi ndirimbo tugiye kuyisoma, ntabwo turi buyiririmbe. Ni indirimbo y'I76 iri kutubwira ngo we kumvira umubi ujya gushuka, umwumviye wese abacumuye wamutsinda none kubw'umukiza, byagufasha ubundi kujya umunesha. Saba Yesu agufashe agukize mu moshya, azahora kurinda akuneshereza. Wirinde ubushuti bw'abantu babi. Wirinde ubushuti bw'abantu babi. Niba uzi yuko ugendana n'umugore n'ubundi akakugusha mu byaha, irinde ubushuti bw'uwo mugore. Niba uzi yuko ugendana n'umusambanyi akakoshya ingeso mbi, ukibuka wasambanye ejo wari wabyihanye, irinde ubushuti bw'abantu babi. Ngo wirinde ubushuti bw'abantu babi bakunda kukoshya gukora ibibi. Ntukavuga ijambo riteye isoni, wubahe n'izina ry'Imana yera. Ujye ugira neza, ufashe abandi, wirinde kubeshya, ahubwo ujye uba inyangamugayo kubw'ibyo, kuko ibyo ari byo bikundwa na Yesu ujya gufasha. Kunesha Satani byamwandikiwe ko azahabwa ikamba n'Umwami Yesu. Tugira intege nke, nyamara Yesu niwe mutabazi udushoboza. Saba Yesu agufashe. Tugiye gusenga Imana. Ukimara kumva ubu butumwa, nawe jya mu cyumba cyawe upfukame usabe Yesu agufashe. Pawulo yaranditse ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Suko tutambaye imibiri nk'iy'abandi bambaye, twasambana nk'uko abandi basambana. Umuntu yatugiriye nabi tukajya mu bapfumu, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya saba Yesu agufashe, aguha imbaraga, agushoboze. Yewe mushiki wanjye uneze amatwi, mukobwa, mubyeyi,
mwene data mugabo musore wowe uri aho ngaho uri Nyamagabe, Nyaruguru, Kayonza, Gatsibo n'ahandi, Rutsiro na za Rubavu, Ngororero na Karongi, abo ngabo mwese abari Gasabo muneza amatwi, abari Kicukiro, yemwe abari Nyarugenge, mwe abari hanze muri Kenya, abari South Africa, abari muri za Mozambique na za Malawi, mwese n'abari muri Amerika, za Canada n'ahandi, abari mu Busuwisi, yemwe Babuloni ni umurwa munini, ntabwo ari igihugu cy'u Rwanda gitoya. Babuloni ni umurwa munini, niko Bibiliya yatubwiye hariya mu byahishuriwe Yohana igice cya 18 ngo uriya murwa munini witwa Babuloni ni umurwa munini aho ngaho mu Burayi no mu Bwongereza, ni umurwa munini. Uyu mwanya saba Yesu agufashe ajya kuneshereza, tuzabane mu ijuru, Imana ikiza ubugingo bwawe. Uriya muntu uryamye mumva, Imana irambwira ngo n'ubugingo bwe bwamaze gupfa, bwamaze kugera ahacecekerwa. Tujye gusenga Imana, va muri iyo mva, yewe usinziriye we, kanga kuzuke, Kristo abone uko akumurikira. Turababwira ibyo abapasiteri batababwiye, kuko bagiye bababwira babashakamwe amafaranga. Ntago nkubwiye ngo nzanira ituro nkuko abandi babimenyereye muri iki gengo, ngo nubundi ngo kugira ngo nguhanurire ngo ni ituro. Nta turo ryawe nyenere, umutima wawe nubyemeza ukavuga uti shyigikira umukozi w'Imana, nta tegeko ribihana rwose pe. Nzana gusengera mvuge ngo Imana iguha umugisha urakoze, ariko nge nta nkubwiye ngo nzanira 100,000, nzanira miliyoni, nta mafaranga yawe nyeneye. Bibiliya iratubwira ngo ushaka gutanga wese atange adahatwa, atagononwa, atange n'umutima ukunze, kandi Imana yo mu ijuru izamuha umugisha, imuhe n'ibisagutse kugira ngo abone ibyo gutanga ndetse abone n'ibyo kumumara ubukene bwose. Unyumve neza rero, ngiye gusenga Imana nyamukuru, ngewe ndarizwa n'ubugingo bwawe buri mumva, ariko uyu mwanya igifite agaciro ni ukwihana ukava mumva ugakiza ubugingo bwawe. Reka dusenga Imana. Nawe ukimara kumva ubu butumwa utakire Yesu. Mana, turi imbere yawe, ubu ni bwa butumwa wamaye gutambutsa, ndabutambukije Mana, uko wabumaye ntabwo mbugabanyije, nta nubwo mbugongeye. Mana Nyiringabo, uyu murwa w'i Babuloni ndawusengeye. Babuloni hano mu Rwanda irahari, i Burundi iriyo, Tanzania iriyo, Babuloni abanyabyaha bari hose. Ariko umuntu wese uri muri uyu murwa witwa Babuloni uzumva ubu butumwa agashyira amavi hasi agataka akagusaba imbabazi, uzamubabarire, kuko wambwiye ngo aho umuntu hose yajya inkota yawe izamusangayo. None Mana, nanjye ndabingingiye, Uwiteka Imana Nyiringabo, abemera kwihana bihane kubw'ubu butumwa. Abinangiye umutima wabwiye Ezekiyeli, uramubwira ngo wowe vuga, abazemera bagakizwa bazakiza ubugingo bwabo, ariko bazanga gukizwa bazapfira mu byaha byabo, ariko wowe uzabukishije ubugingo bwawe. Nanjye Mana ngushimiye ko nyishije ubugingo bwanjye, kubera ko ndababuriye. Abemera kuburirwa Mwami Imana, ubemere nk'abana bawe, ubandike mu gitabo cyawe wanditsemo abakiranutsi, kandi natwe ukomeze uduhagarareho, urinde ubugingo bwacu, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.